ndasaba ngo ucane, ucane wenyegeze, numara kwenyegeza, uhamagara Imana, numara guhamagara Imana, uyibwire ikibazo ufite, numara kuyibwira ikibazo ufite, nurangiza ukunkumurira mu muriro, numara gukunkumurira mu muriro, babandi mwagendanaga, bakavuga ngo nturora nubwo twamuteze, bakavuga ngo ntureba nubwo twamwohereje amahembe, bazahindukira bavuga ngo ni Imana, kubera ko utapfuye, kubera ko wabyutse bikemera rata, birashoboka ko barara bagutega, birashoboka ko bakoherereza ibikwica, ariko kubera Imana yavuganye nawe, Imana ijya ibasha gukiza uburwayi bukomeye rata, aleluya, muri aka kanya hari umudamu Imana ikijije uburwayi bwo mu nda, Yesu nashimwe, Imana imukijije ibibyimba byo mu nda, wari uri kwibaza ngo ariko si ubumana, njyewe bizagenda gute, ariko umva ukuntu Imana imbwiye, irambwiye ngo nkubwire ngo iragukijije, kubera ko yitwa Imana, Imana irambwiye ngo nkubwire, ikuyeho umubabaro umaranye iminsi, Imana irambwiye ngo nkubwire, amarira, ese ni ikibazo cy'amadeni ufite, kunkumurira mu muriro, ese ni ikibazo cy'amagambo ufite, kunkumurira mu muriro rata, ese rata mubyeyi we, ni ikibazo cy'urugo rwawe, kunkumurira mu muriro, wenyegeze rata, nurangiza ukunkumure, numara gukunkumura, Imana iruruka ibane nawe, kubera ko ari Imana rata, kandi ikintu dukundira Imana, iyo wakunkumuye rata, ugacana ukenyegeza neza, iruruka ikakubwira iti mwana wanjye, kubera ko hari inama zari zateranye, dore ndatatanyije nk'Imana, haleluya, mbese na, dore ndi Imana ikugiriye neza, dore ndagutabaye, ariko bisaba ngo usenge, bisaba ngo wegereye Imana, ntabwo Imana yagutabara utasenze, ntabwo Imana yagutabara utacanye umuriro, ahubwo abanza ucane, numara gucana, ukunkumurira n'ibikugoye byose, numara kubikunkumurira morazwa n'abakuvuga, kubera ko iyo umuntu akuvuga bari kugusunikira mu mugisha rata, iyo akuvuga bari kugusunikiraho amavuta, ahubwo wowe reka avuga cyane, namara kuvuga ucane umuriro, numara gucana utambuke, ariko iyi saha, Imana iri kuvuga yewe Yesu Kristo, nimuhumure, nimukomere, Imana igira neza, Imana iratabara, ntaho Imana itavana, ntaho Imana itageza, Imana igihindura amateka, igihindura ibyananiranye, ibyo umwana w'umuntu atagukorera, Imana ijya ibasha kubikora cyane, aho umwana w'umuntu atakuvana, Imana ijya ibasha kuhagukura, ikigerageza umuntu atakuvanamo, bashaka bagutega ntibagutege, icyo Imana yakugambiriyeho kizasohora, mu izina rya Yesu, reka mbabwire, mwa bantu muri kunyumva mwe, iyi Mana ihindura amateka, ahubwo reka nkubwire, gira kwizera uri wowe, ugira kwizera cyane, wizere iyi Mana. Bakunze umusaba TV kandi bakunze ijambo ry'Imana turabasuje mwese kandi tubifurije amahoro y'Imana ndetse n'imigisha ituruka ku Uwiteka Imana. Tuje kandi tubifurije ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Tugize umugisha kandi wo guhura n'umubyeyi umukozi w'Imana n'ubwa mbere mubonye, ariko ndifuza yuko bitazaba ubwa nyuma naza kubitwemera, namwe mukabitwemerera mukamukunda. Ibyo mbibona muri comment mugenda mwandika, mbibonera muri comment y'uburyo mwagiye mumushyikira mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Tugize umushahara wo kubana nawe, reka mwakire kandi muhe ikaze muri kano kanya kanano. Uraho neza? Muraho. Makuru? Neza. Meze neza? Yego. Eh, bishimye se? Bishimye cyane. Vuga ngo amen. Amen. Nakubazaga ngo nubwa mbere tukwakiye ku Musaraba TV cyangwa se ku Imanira Hari TV, ariko turifuza yuko bitaba ubwa nyuma nuza kubitwemerera. Yego. Ah, niwe tugiye kugana kandi dushimye Imana ko ari wowe ishimye ko igiye kunyuzamo ifunguro ry'ubugingo bw'abantu benshi bagiye gukurikira muri kano kanya. Ariko kandi nk'uko twaza tubivuga n'ubwa mbere abantu bakubonye, ese tugiye kuganira nande? Nakoze, amazina yanjye ni Ngabire Francine. Ngabire Francine ni muntu ki? Ngabire Francine ni umuvugabutumwa w'ijambo ry'Imana. Nu, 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 nu,
muvuge iyo mirimo yose Imana igiye bashobosa ya ruko no kubona utabivuga kubera ko iyo utangiye kwinjira mu ijambo ryayo nibindi bihita biza muri ibyo mu bintu bijya biza uri ku murimo w'Imana mu bintu bijya biza uri kuvuga ubutumwa nibihe nibihe ya urakoze cyane ndumuvuga ubutumwa nkaba no muhanuzi w'Imana Ese ndibaza urumuhanuzi w'Imana ubundi umuntu agiye guhanura bigenda bite abyiyumva maze yabiteguye cyangwa biza mu gihe runaka bishakiye Urakoze cyane hari igihe biza utabiteguye akaba n'igihe biza wenda wabiteguye uvuga uti ngiye kugisengera umuntu runaka byanga byakunda hari ikimana imuntu mwewe ukagenda umufitiye ubutumwa icyo gihe igwaye ubutumwa umujyande kuvuga nti nk'ubu ngo twicaranye gucya ushaka kuzukicira kuri kamera ati ngiye guhanura ngiye nduvu buhanuzi bimunsi ndahantu uko byagenda kose nkabyuka mu gitondo nti uyu munsi ngiye guhanura ese bijya bibaho cyangwa uragenda ugasenga cyangwa se ukavuga ubutumwa buhanuzi bukizana nicyo ngiye ngo dusobanurire muri kano kanya urakoze cyane biterwa n'ukuntu wasenze Impamvu ndi kukubaza gutyo dufite ikibazo muri no minsi singewe ni abantu benshi cyane ukubahanuzi cyane cyane nge ndi umuhanuzi yes turabyumvishe ukajya kumuvuga ngo tugeze mu isaha yo guhanura nkibaza guhanura bigira isaha muzaze kwa gataratu n'umunsi wo guhanura nkibaza hari umunsi wo guhanura n'umunsi wo utaraguhanura ugasanga turi kugenda tubavukura icyizere tuzamenya gute umuhanuzi w'ukuri uhanura amaranga mutima ye tuzamenya gute n'umuhanuzi uhanura ibiturutse ku mana ugasanga muri kugenda muducanga rero munakubaje gucyo ese wowe ku giti cyawe kugira ngo uhanure nawe uhanura nk'abo ngabo bigira isaha bigira iminota bigira iminsi cyangwa ni ubuhanuzi buriza nako yakumva nawe bigutunguye kavuga ati imana ikakubwira ngo bwira runaka bwira nepo ngiye gukora ibi ngibi bwira abantu ngiye gukora ibi ngibi cyangwa urabitegura Imana yibwaye niyo gupangira ntago ari we upangira Imana. Uri nicyo nashaka kumenya. Nicyo nashaka kumva kugira ngo utandukanye n'abandi bahanuzi uko nge nakira abahanuzi batandukanye kandi mbona abahanuzi batandukanye ariko mangira ngo tumenye uyu muhanuzi na amaranga mutima aturutse ibyo hano bituruka ku mana kugira ngo tubere n'uburyo tuzabitwaramo cyangwa se tuzakwakira urakoze cyane ntabwo ndakubwa nk'umuza umugore cyangwa se umukobwa ukuri biragaragara ko icyo uri cyo reka ubwo tugusabe usenge Imana mara gusenga Imana abantu bari hangana umuyaga turimo turi hanze hari umuyaga ikirere kimeze bari bubyihanganire ko birasaba ko naza kuzamurirwe kugira ngo tuze kuganza no muyaga tugatugusabe rero usenga Imana mara gusenga Imana nk'umuhanuzi w'Imana nk'umuryo uvugana n'Imana ugende kumuka kuyobora urakoze cyane Imana ikiranuka Imana igira neza kandi nkaka twongeye kugushima twongeye kuguha icyubahiro izina rya nirishimwe wemeye ko dutera intambwe tugera aha hantu imbaraga zawe nizo zabikoze kuko twebwe abana b'abantu ntabwo twabikora ngo byemere ariko kubw'imbaraga zawe nushimwe ko wemeye ko byemera aya masaha rero data nyemerera wururu kubane natwe imbaraga zawe zibane natwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haleluya tugaragareho amaraso yawe guhisha ku Urakoze cyane ku isengesho ryiza usenze kandi usengeye abantu reka naho tugusabe ndabona imbere yawe hari ufite Bibiliya nakubwiye ngo ukunga kuyobora urugendo kunguko ni karibu Urakoze cyane reka dutangire dusoma ijambo ry'Imana riri mu byakozwe n'intumwa ibice 28 umurongo waho wa mbere umutwe w'amagambo uravuga ngo incira iruma Pawulo ntiyagira icyawe Yesu nashimwe haleluya birashoboka ko hari ikigeragezo wageramo ukavuga uti ariko se mana noneho iki kigeragezo ndakivamo Yesu nashimwe ariko kubera imbaraga z'Imana rata warangiza ukagisohokamo amahoro reka dusome tumaze gukira tumenya yuko
icyo kirwa cyitwa Amerika bene igihugu batugirira neza cyane baducanira umuga baducanira twakiriza twese kuko hari imvura n'imbeho ariko Pawulo amaze guteranya umuganda w'inkwi arazicana incira iva mu muriro imuruma ku kiganza bene igihugu babonye icyo gikururuka kirereta ku kikonjo cye baravuga bati ni ukuri uyu muntu ni umwicanyi nurora nubwo yakize mu nyanja idaca urwa kibera ntimukundira kubaho ariko akunkumurira icyo gikururuka mu muriro ntiyagira icyaba gatandatu babandi bategereza yuko ari bubyimbe cyangwa ari bupfe akindutse ariko bamaze umwanya munini bakibitegereje babona ntacyo abaye bati ni Imana Yesu nashimwe amen haleluya amen Imana ni ihabwe icyubahiro hari igihe ugera mu kibazo ugasengana na bene data mugasengana abo musenganye bagatabarwa Yesu nashimwe bamara gutabarwa wowe bagasigara bagira gute bagasigara bakuvuga bakavuga bati se igihe yahere yasenga igihe yahere yabwira abandi bigasohora kubera iki we bitasohoye Yesu nashimwe ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo yamajije guteranya umuganda w'inkwi agiye kubona we n'igikururuka barangije baravuga ati reka turebe ese ko twamuteze hariya kavayo ahaho none haravayo Yesu nashimwe ariko ngo kubera Imana kubera icyo yari yavuganye nayo ngarangije acana umuriro amaze gucana umuriro arangije kunkumurira mu muriro Yesu nashimwe birasaba ngo ucane wenyegeze numara kwenyegeza uhamagara Imana numara guhamagara Imana uyibwire ikibazo ufite numara kuyibwira ikibazo ufite nurangize kunkumurira mu muriro numara gukunkumurira mu muriro babandi mwagendanaga bakavuga ngo nturora nubwo twamuteze bakavuga ngo ureba nubwo twamwohereje amahembe bazahindukira bavuga ngo ni Imana kubera kutapfuye kubera ko wabyutse bikemera rata birashoboka ko barara bagutega birashoboka ko bakoherereza ibikwica ariko kubera Imana yavuganye nawe ntago icyo kintu kizakwica ahubwo bazavuga ngo dore Imana kubera ko Imana yabanye nawe rata wowe girana ubusabane n'Imana ujye mu murongo neza ubundi nurangize cyane uhamagara imbaraga z'Imana amasengesho yasengera imbaraga z'Imana zizagenda rero badotayini ayaminiya setanda ya birifo Imana uzagenda uyibona kubera ko yitwa Imana rata reka nkubwire shuti yanjye uyu munsi ushobora kuba ubabaye ejo mu gitondo ushobora kuba ubabaye ariko ejo bundi ntago ariko bizamira ahubwo anyegeze imbaraga z'Imana rata ucane umuriro wenyegeze bakuvuga ucane wenyegeze bagute gucane wenyegeze bavuga amagambo ucane wenyegeze urucanege rw'amagambo ntiruguca intege ahubwo acana umuriro wenyegeze nurangize kunkumurira mu muriro ese ni ikibazo cy'amadeni ufite kunkumurira mu muriro ese ni ikibazo cy'amagambo ufite kunkumurira mu muriro rata ese rata mubyayi we ni ikibazo cy'urugo rwawe kunkumurira mu muriro wenyegeze rata nurangize kunkumure numara gukunkumura Imana iruruka ibane nawe kubera ko ari Imana rata kandi ikintu dukundira Imana iyo wakunkumuye rata ugacana ukenyegeza neza iruruka ikakubwira iti mwana wanjye kubera ko hari inama zari zateranye dore ndatatanyije nk'Imana haleluya Yesu nashimwe kubera yuko wacanye kubera yuko abaye impande y'Imana Imana izururuka ibane nawe mu bikomeye ibane nawe icyo kibizu byose Imana izagenda ibigusimbutsa kubera ko yitwa Imana Yesu nashimwe Imana ni ihabwe icyubahiro iyi Mana tuvuga twarayibonye iyi Mana tuvuga si Pilate iyi Mana tuvuga iteye ubwoba iyi Mana tuvuga ishobora byose rata
nta kibazo wazana n'iki na kimwe ngira ke kudagikora nk'Imana iyo ujubabaye rata Imana irakwitegereza ikavuga iti mwana wanjye dore ndi Imana ikugiriye neza dore ndagutabaye ariko bisaba ngo usenge bisaba ngo wegereye Imana nako Imana yagutabara utasenze nako Imana yagutabara utacanye umuriro ahubwo abanze ucane numara gucana ukunkumurira n'ibikugoye byose numara kubikunkumurira morata urabona Imana rata kandi uzayibona bareba niho handi bazahindukira bavuge ngariko muzika senga Imana ati muzi runaka ati muzika amateka yahindutse ati muzika ibintu byagiye ku murongo atese byagenze gute yemwe ariko kubera ko ari Imana rata ikururuka ikabana nawe ikagutabara bose bareba kandi Imana reka nkubwire usezerana nayo nta muntu wumva ariko ikabisohoza buri wese abireba kubera ko hari iki Imana yakuvuzeho ikindi ntukaje babazwa n'abakuvuga kubera ko iyo umuntu akuvuga bari kugusunikira mu mugisha rata iyo akuvuga bari kugusunikira ha mavuta ahubwo wowe reka avuga cyane namara kuvuga ucana umuriro numara gucana utambuke numara gutambuka rata Imana izitegereza irebe nirangiza ihita gutabara kubera ko wayibaye impande Yesu nashimwe Imana nihabwe icyubahiro niyo mpamvu rero abantu bose munkurikiye mwigira ubwoba bw'ikibazo mufite mwigira ubwoba bw'ibazo mwicaye mizisaha amateka ashobora guhinduka ibintu bishobora guhindura isura ejo mu gitondo babandi bavugaga ngo ntureba ko twamuteze bajya kubona bakabona ejo Imana ibigenje neza bagahindura bakavuga ngo dore wa muntu yatabawe bagahindura bakavuga ngo muzi ko twamubonye mu modoka kandi wajya kugenda mu kirenge bagahindukira bakavuga ngo ese ndi mureba ko yaguze inzu kandi wabaga mu bukode babizi ndetse yewe waburaga no yo kwishyura ariko iyi saha Imana iri kuvuga yewe Yesu Kristo nimuhumure nimukomere Imana igira neza Imana iratabara nta Imana itavana nta Imana itageza Imana igihindura amateka igihindura ibyananiranye iby'umwana w'umuntu atagukorera Imana ijya ibasha kubikora cyane aho umwana w'umuntu atakuvana Imana ijya ibasha kuhagukura ikigerageza umuntu atakuvanamo egera Imana niyo izakikuvanamo Yesu nashimwe haleluya haleluya umwana w'umuntu yagusunikira mu bibi ariko Imana ntiyagusunikira mu bibi Imana yo mu ijuru ntiyakemera kutegwa ireba ahubwo iriruka ikagutegura nk'Imana Yesu nashimwe niyamamare kuko uri data wa twese nushyirwe hejuru kuko uri uwera wa Isiraheli niyo mpamvu mbabwiye ngo nimukomere kandi mwihangane mucane umuriro mwenyegeze Imana irishakira igitambo nk'Imana Imana ntago ijya ibura inzira inyuzamo Imana iyitinze kugutabara rata ibiri kugusunikira iminsi yo kubaho Imana itari kugutabara rata irabanza igaha abantu igihe ngo barebe abantu bakakwitegereza bakareba ikindi Imana ntiyagutabara batakuvuze Imana ntiyaguteza intambwe nta kigeragezo wanyuzemo ahubwo weshika mu bigeragezo nubo n'ibigeragezo ari byinshi menya kuzatabarwa cyane ariko icy'ingenzi egera Imana cyane umenya gasi ibi bigeragezo biri guturuka kuri iyi Imana cyangwa biri guturuka ku bantu Yesu nashimwe nusanga bituruka kuri iyi Imana menya ko hari n'ubutabazi bugiye kuza nusanga bituruka ku mwana w'umuntu menya ko Imana izaza ikica imigambi y'abantu umugambi w'Imana ugasohora mu izina rya Yesu Yesu nashimwe Imana ijya ibasha gukiza uburwayi bukomeye rata haleluya muri aka kanya hari umudamu Imana ikijije uburwayi bwo mu nda Yesu nashimwe Imana imukijije ibibyimba byo mu nda wari uri kwibaza ngo ariko si ubumana njyewe bizagenda gute ariko umva ukuntu Imana imbwiye irambwiye ngo nkubwire ngo iragukijije kubera ko yitwa Imana Imana irambwiye ngo nkubwire ikuyeho umubabaro umaranye iminsi Imana irambwiye ngo nkubwire amarira wari zirayumvishije itesheje agaciro rata Imana iragukijije kubera ko yitwa Imana Yesu nashimwe reka twigarukire ku ijambo ry'Imana reka tujye muri Ezekiyeli ibice 28 ku murongo waho wa mbere ijambo ry'Imana riravuga ngo iyerekwa ry'amavuta iyerekwa ry'amagufwa rata yumye
Yesu nashimwe umuhanuzi w'Imana yamanusa ari mu mwuka arangije aragenda agera mu kibaya kirimo amagufwa yuhumye arangije aritegereza arareba amajije kwitegereza ngo arebe uwiteka aramusanga aramubaza ngo yewe mwana w'umuntu we ngasaye amagufwa yabasha kubaho ngarangije aravuga ngo yewe uwiteka ngo ni wowe ubizi Imana irangije irongerira mugendera iramubwira ngo mwana w'umuntu we hanurira ya magufwa ate se amagufwa yabasha kubaho ushize mu bwenge bw'umuntu wareba ugasanga aya magufwa atabasha kubaho kuko nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo akaboko kari karukwaka kandi karukwako akaguru karukwaka kandi karukwako Yesu nashimwe ngarangije arasenga arangije ategeye kumuya agiye kubona abona habayeho guhinduka kwa magufwa yemwe agiye kubona abona buri kubako gusanzu kundi abona buri kuguru kuribwirije gusanzu kundi Yesu nashimwe bishatse kuvuga ngo rero igitangaza nawo kitagusanga kandi umugisha wawe rata nta hantu ujya ahubwo urakurindira nibishaka bigera no mu myaka 10 umugisha wawe uzawugeramo kubera ko ari Imana bashaka bagutega ntibagutege iki Imana yakugambiriyeho kizasohora mu izina rya Yesu reka mbabwire mwabantu muri kunyumva mwe iyi Imana ihindura amateka ahubwo reka nkubwire gira kwizera uri wowe ugira kwizera cyane wizera iyi Imana numara kuyizera rata ukora ibyo kubwira ukiranuke ureke ibyaha n'ibisa nabyo nuko ari byaha Imana ntizagutabara iyi Imana mbabwira itabara utagiye mu byaha itabara utagiye kwicira inzira ahubwo rindira umugambi w'Imana urindira ubushake bw'Imana buze kuri wowe ubundi nurangiza usengu yegere Imana izururuke kugirire neza haleluya kubera ko ari Imana ibasha guhindura amateka rata Imana nibagirire neza kandi Imana nibarinde rata jambo ryarindi ku mutima n'iryo ngiryo Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu amen urakoze cyane Imana iguhe umugisha kandi navuga ngo Imana ikwishime kandi Imana ikongerere amavuta uvuga ngo amen amen reka tugusabe bya byose hari wakwifuza ko musengera hari wakwifuza ko wicyifuzo nawe ukagisenya cyangwa se akavuga kugisha inama cyangwa nawe ukamugira inama tanga nimero za telefone nimero zanjye za telefone ni 0783424479 isubiremo 0783424479 Imana ikuhe umugisha igana nakagaruka akoze cyane